ruswa y'igitsina. So nimba koko warayatswe ariko kagubwira ikintu kimwe njye arahantu bigera nkabona none abasore baranabarenganya. Ari umukobwa uza kwa kwataka ku buryo akakwataka bro cyangwa se akagusedisa agusedisinga karangira ngo he Brenda nyizima hama rero nyuma rero bakazavuga ngo nawe wagusabye ngo ruswa y'igitsina yego sha kandi wenda yaragize ngo kwere ko mukunda cyane zosta. Narago kuvuga ngo niba byarakubayeho koko tutagorwa se kuvuga ngo nimba wange ndasha stories z'abakobwa zo zimaze kuba nyinshi akoga bibaho cyane pe ntanubwo tushobora no kuvuga ngo umuntu ntago byamubaye nkurikije story njye numva z'imihanda abakobwa kenshi nibo bameze nk'abatuma umuhungu ari bwakiyo ruswa y'igitsina ndavuga mu byo mu myidagaduro kuko nabona abonye byari bihari bameze nk'ari bo batuma umuhungu ari busabe iyo ruswa y'igitsina. My opinion ni ko njye mbibona kubera ko bafite ukuntu niyo wabonwe niyo appointments afite ukuntu aza ataje ari we akaza yambaye indi sura kandi nabyo ari kubikontaho kubibugira ikintu bimufasha nimba mu kazi ugiye kwaka performance yawe uyizeye kuki urenzaho n'imyambarire yawe kandi uvuze ko idahwitse ubwo imyambarire ni nk'iye kuzambaye akantu kagufi ubusa ubusa ukajya mu muhanda wambaye ubusa kwambara ibintu bigufi ntari ubusa gute rero uri kuvuga hari umukobwa wambara impenure panamini hari umukobwa wambara mini no kwambara impenure none se impenure noneka kundi nimba ari mwene ushobora kwambara ntubashe kunama ngo utore telefone yawe iguhiye hasi bigasaba kupfukama cyangwa ugasaba umuntu uciyeho ngo ntorere uwo mwenda si umwenda wo kujya gusaba n'akazi wibabaza uwo mugabo nawe ni umuntu ntituri kubishakira impamvu ubwo ni ukuvuga ngo hari n'igihe abakobwa babigiramo uruhare runini mu kugira ngo abahungu babakire ruswa nubwo we muhungu usabwe ku itegeko kandi akubanza abantu bose ngewe mpura nabo bari abantu beza we ntabwo ari abantu beza ahubwo ni uko wenda mu buryo ujya guhura nabo ntabwo witwaza ya ntwaro navuze haruguru yo guhenura impenure yego. So uramutse bisanze muri iyo situation rero ugasabwa njyewe agira umusore duhamagara wasabwe ruswa y'igitsina wasabwe ruswa y'igitsina n'umugore n'umugore eee cyangwa n'umugabo ariko bayo harabona njye numva ngo bibaho n'abahungu bagasabwa ruswa n'abagabo n'abagabo we uko ibyo bintu nanjye nabyumvise amahushuru kandi inzu n'umuntu yambwiye ngo ibyo bintu byamubayeho ajya gusaba akazi ahantu ayisabwa n'umugabo ruswa we na nubwo yamusabye kwa ngo niwe yamusanze ahantu yaramucyuye yabusanze yaje kusaba ubwo kuri kampani ye akazi aramubwira ati utahahe nta hano nanjye niho ntaha ati mutahane rero ngo yakarifite bro niba bakubwira ngo bakudropinge bakakudropinge abaji benshi Kigali imaze kuba hoti hoti imaze gushyuha apana iri hoti Kigali ubwayo ni hoti ntabwo ikiri hoti iyo ubwayo yabaye hoti abantu bashaka gutanga ubuhamya rero ntibahamagare kuri 0 7 8 2 23 9 3 yego 0 7 8 2 23 9 3 hanyuma iyo situasiyo niba warayisanzemo cyangwa se uramutse uyisanzemo ufite ikibazo gikomeye kiri butume ukenera ubushobozi uri bukuraho ahantu ikindi kintu ntabwo tuvuga amazina ntabwo turi buvuga izina ushobora kuvuga aho uherereye nimba ari uwabigusabye ntituribuze kumuvuga amazina kubera ko ushobora gusanga wenda ntabwo mvuze ko ushobora kumubeshya ariko ushobora gusanga cyangwa kitamuhama reka twitabe umuntu wa mbere twumve Isibo Radio alo Hello. Umusaza. Ego Rwanda. Yego turi mu Rwanda natwe. Turi mu Rwanda. Ariko ni Isibo Radio. No, sindi bivuga izina. Ariko n'abamere bacanye ku maso njyewe ndi umushoferi. Hari uwo nagiye kwaka akazi rwose arambwira ati babanza ukora akazi rwose. Wagiye gusaba akazi k'umushoferi arakubwira ngo urabanza turyamane nziza nahembaga amafaranga meza ariko ni ukubanza nyine byose ukabikora wasabwaga mbere yo kugira ngo ubone akazi kumwe abandi basaba ngo experience wowe wasabwaga kubanza ukaryamana nawe hello
arakoze cyane, arakoze cyane kutubwira. Urumva nyine nakubwiraga uyu ni umuhungu. Ni umusore we. Atubwiye ibyo umugore yamukoreye. By the way. Reka twikomeze. Ese nibyo ninjye numva ngo ngo abakozi akazi kamwe ugahabwa twinshi. It's a radio, hello? It's a radio, hello? Hello? Yego, yego. Yego, yego. Saza, vites. Hello? Yego, ndakumva. Iyo situasyo yigeze, iyo jine yigeze bikubaho? Ibintu bimeze bite ko numvishije neza ra. Kuvuga ngo hari abantu tuzifite ubuhamya bwabo cyangwa tujye twumva bavuga ngo basabwa ruswa y'igitsina. Kibazaga nimba no ku bahungu bijya bibaho. Singoma cyangwa amazina ariko watubwira nimba hari ubuhamya ubifiteho. Ubuhamya se. Ubuhamya njyewe rero. Nge byigeza kumbaho cyane byambayeho cyo koza rimwe da. Byagenze bite? Njyewe nari ngiye guhaha ngiye rwa bisanzwe mu isoko. Mura n'umukobwa. Uhura n'umukobwa? N'umugore. Nuko ubwo arambwiye turaganiye bisanzwe ariko ingingo agusha ku ngingo iyo ngiyo nyine. Yego. Ingingo nyamukuru. Nuko nanjye nyine ndi defanda nk'umuntu nyine. Yari kuguha izi ofa, yaragusabye ko mwaryamana gusa cyangwa hari ibindi niyagutegaga yakwemereraga? Yarabinezaga cyane ngo byibura ngo tugende dusangire akantu ko kunywa. Byarangiye bite? Byarangiye se ufashwe cyangwa tubwize ukuri? Tubwize ukuri rwose, uri kubwira umuhungu mugenzi wawe? Byagenze bite? Ubwo nyine urabyumva. Wakojejeho? Urakoze cyane. Tawe yatujyanye, tubarandikire gukomeza gukurikira gahunda za Isibo FM. Ni kuri 98.7 bice 7 yabana leja kigano Isibo region ya nakagaruka. Ejo tuzaturi mu rukundo. Ejo tuzakundana we. Ejo tuzakundana, tuzavugana byinshi ku rukundo, tuzatanga ubuhamya bw'urukundo. So thank you so much. So bye bye.